Yes, reka nangire mbasuhuza abakunzi ba Siriya TV Radio Show. Ibisanzwe njye ndi Wickless, ambasaderi w'abadiaspora. Niba nta mutima mubi, nta mutima w'ubugugu, wakora subscribe, share, like, comment hano ku mbuga zose za Siriya TV Radio Show, by'umwihariko kuri YouTube. Tuba tuhabaye neza cyane. Wakwibaza uti: "Wickless atuzaniye makuru bwoko ki?" Ye, ni amakuru yizewe, amakuru agezweho kandi azira ibihuha. Aha nkuzaniye inkuru izasa, inkuru idasanzwe kandi inkuru ibabaje. Inkuru nkuzaniye ni inkuru y'i Gatsibo. Gatsibo hano mu murenge wa Gitoki, umugabo yasanze bari kumusambanyiriza umugore, avuze ati: "Mubiki n'umugore wanjye?" Umugabo bagiyeho barakubita, barahondagura umugabo abinere. Abaturanyi aho batabariye bamujyanye ku bitaro, bamugejejeyo yashizemo umwuka yiwe. Ndaje byose ndakumvisha n'amajwi hano y'abaturage. Uyu mugabo ndaje mubwire byagenze gute, nige baba we. Aha rero Gatsibo mu murenge wa Gitoki, hari umugabo witwa Donati Ngendahayo, nako hari hatuye umugabo witwa Donati Ngendahayo. Uyu Donati Ngendahayo yasanze umugabo amusambanyiriza umugore, agize aravuga ati: "Muri mu biki?" Umugore ati: "Ziba wambwa we, wanjegera we, wagecucu gifite akantu karesha ngo ubwo uravuga iki nawe uri umugabo?" Uwo mugabo nawe wasambanyaga uwo mugore nawe ati: "Puceceka, uravuga iki ko umugore wawe ambwira yuko ugerayo bigahita bigira ngo pyu? Uri mugabo nyabace wacecetse?" Umugabo agize ati: "Nyamara ibyo bintu muri kunkorera ntabwo bikwiye, n'iki si iby'i Rwanda?" Barafata amashati umugabo barahondagura kugeza igihe umugabo byageze ahashiramo umwuka. Uyu mugabo witwa Inyasi niwe wakoze iri bara ryo kwica umugabo, anamusanze wamusambanyiriza umugore sha, ibaze. Iyi nkuru ni impamu kuko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gitoki wo muri aka karere ka Gatsibo yabidushumangiriye neza, avuga ati: "Nibyo koko." Ati: "Iyi nkuru ni impamu." Ati: "Donald Ngendahayo yitabye Imana azira yuko yakubiswe n'umugabo wamucaga inyuma, wasambanaga n'umugore we, bamuhora ngo yari afite akantu kameze nka Karegeya." Uyu Donald Ngendahayo, Imana imuhe iruhuko ridashira. Ubwo twashakaga amakuru, umugore w'uyu mugabo, inzego z'umutekano zari zimubwiye ati: "We Ngwena tujyanda, uvuga uburyo wemeye umugabo mukabana umwaka wa mbere, wa kabiri, byagera iki gihe ukibuka yuko afite akantu ngo gatoya. Ibaze nawe sha. Aya makuru n'andi yose kuri Siriya TV Radio Show nakagaruka. Imana ibishimire wowe wadutije amatwi ukabasha kudukurikira hano kuri Siriya TV Radio Show. Njye wabateguriye iyi nkuru nkanayibagezaho ni Wickress, ndi ambasaderi w'abadiaspora ku isi. Ciao, bye bye, ndabakunda cyane.